mujya mu butinganyi kubera yuko mwabuze amafaranga ubutinganyi nibwo bugira amafaranga. One question. Nibijya bikubabaza ujye wandika muri comment amuhiye kugira ngo usubize. Hello love and haters. This is Derek again. Whenever I wake up the morning, I thank God of my life. Please Father, let me make it in life. Let me get the money to feed my family. Help me feed the streets. Can you imagine? Just baraguhamagara ngo wambwa ukumva birakubabaje. So what? Iwanyu bakubyara barishimye baravuga ngo twibarutse inari twibarutse umugabo twibarutse ibigwi urangije wowe ibyo ngibyo imyaka imaze kukoshya umaze kubona ibiri hano kuri iyi si uravuga ati I have to be RSBD biratangaje cyane kandi biranababaje pe barangiza bakuvuga bla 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 mukavuga I have to told you man reka mbabwire nibijya bikubabaza ujye wandika muri comment amuhiye kugira ngo usubize eh urifata uri umuntu w'umugabo ugahinduka umutinganyi ugahinduka umuresbiyeni my dear ngo ni uburenganzira bwanjye ubuye uburenganzira bwawe wambwaho kuki imana itigeze ikurema nk'uko yahuremye umukobwa ikagufata ikagutandukanya nawe ukitwa umugabo akitwa umugore ejo bundi njye kubona akabwa karanyandikiye koko ngo Derek ngo nkunda ibikorwa byawe ukora kuri TikTok ngamiyo fan ngo ndifuza kuba nakorereza ngo 200,000 ngo warangiza ukansura ngo tukishimisha njye nawe ngo ubundi ngo tukibera inshuti njyewe nawe jye nawe twishimisha my dear Jesus njukanje mu kibuno hehe we nje unji nyu mujye kuncumaguza ese mwagiye gucuma banyekora ubu bwa bwanyu ngabatinganye ngo nibo bantu bagira amafaranga yahe imana yarabaremye ngo mujye mu bibuno bya bagenzi banyu reka mbanze babaze da ngo mujye mu butinganyi kubera yuko mwabuze amafaranga ubutinganyi nibwo bugira amafaranga. One question mwavuze ko ari iryo rari ryanyu ryabayenze urabona umukobwa mwiza ukamwifuza nani jana utunze wirirwa wicaye mu rugo ngo uzabona amafaranga umukobwa yagukatira ngo nahandi mfite kujya ari mu butinganyi kuba yuko nyine waguze amafaranga ese ubundi afite ko kwitaho mu buhe buryo niyo mpamvu afite kuza oke nanjye abakobwa rimwe na rimwe ndabagarukira wirirwa wicaye mu rugo nta kazi ufite eni nta nubwo byibura ugerageza ngo ugaragaze kuri kugashaka warangiza ukaza gufatira afurika umwana w'umukobwa warwanye no kugira ngo abone ivuta ryiza se neza uko bikwiye warangiza itoto rije noneho hari ako nabonye kuri YouTube channel ngumva ngo nagize imana ngo uyu mwaka urangije ngo nasa myinda Jesus udasa myinda ngo ntagiye mu mihango shamana this is Derek again reka mbabwire ngo cawe uyu munsi nta nubwo nishimye pe.